ikaze ku isimbi rya Yesu TV. Muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu, coach, counselor, mentor, motivator. My family, my first ministry. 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 My family, daddy. Murakoze cyane kandi murakaza neza nk'uko twamaze kubibabwira kandi tubakangurira gukomeza muri uwo mujyo umwe 2023 my family and my first ministry. Tuziga, tuza coaching, tuza bya bindi byose tujya dukora, turabikora kandi tubakangurira kutugana kuba bishoboye, kuba bibonera umwanya, kuba kubumva hari ukuntu ku updatinga bino bintu mu buzima bisa nkaho biri kumugora kubihuza n'ubuzima bwe, hari ukuntu twagufasha kubihuza then ukazamuka ku rundi rwego kugira ngo level yawe understanding ushobore kumva ibi bintu tuba turi kuvuga. Uyu munsi tugiye kurebera hano isano, ntabwo nzi ko amasano ajya bavuga amasano muri plural, amasano abiri ufitanye n'umugabo wawe cyangwa se ufitanye n'umugore wawe. Ubundi mu buzima busanzwe dupfana iki? Yesi, dupfana iki mu buzima? Ikintu cya mbere, wenda ahantu ha mbere umuntu ahura n'umuntu, ndaza kubabwira amasano abiri akomeye asigaraho. Umuntu murabanza mukamenyana, mukaba abantu baziranye, then mwaba mwaramenyanye ariko byanze bikunze ntago muvukana n'uwo muntu. N'umuntu muvukana hari anniversaire ziba, hari umunsi nyine mwamenyanye. So hari umunsi mwamenyanye, hakarengaho hakabaho mugatangira kugira ubushuti. Kuntu hari ukuntu bigira ubushuti, kabone nubwo yaba ari passe, kabone nubwo ari bya bindi bya kera, kera ntago izi etape byanze bikunze uzicamo. Wazicamo mutari kumwe, wazicamo mubana, wazicamo mbere. Ntago twese tuziciramo rimwe kandi ntituzimaramo igihe kimwe, kandi ntago turi buvuge ngo ibyiza nababanje kuba inshuti cyane, ibyiza nababanje ibi, nta byiza nta bibi, ibyo waciyemo nibyo byiza, nibyo byari byawe, nuko byagenze. Ntago tugiye kuvuga ngo urugo ruramba ngo nabantu babanje kuba inshuti igihe kirekire, oya. Ngo urugo ruramba ngo nabantu, oya. Urugo ruramba n'urugo urimo, n'urugo wisanzemo naho iyo procedure. So izi etape zibaho kumenyana, mukagiraho mukabishuti, mukagiraho mukabishuti cyane, bikagiraho mukumva birarenze. Hari ukundi kuntu uri kumva udashaka kuba kure y'uwo muntu, udashaka akajyaho ibintu byo byandi tuvuga byo gutereta, guhinga, se wanyemerera tukazabana. Bamwe barapfukama bagakora bagatera ivi. Byose na ma process yose agana kuvuga ngo ndakubonye mbona ni wowe ugomba kuba mu buzima bwanjye, mukazagira uwo mukabyemeranywa, mugatangirana ubuzima, ubuzima bukabubwe. So isano rya mbere dufitanye rero n'uwo twashakanye, partner wawe, umugabo wawe cyangwa umugore wawe, umugabo wawe iyo mwamaze kwinjiranamo, iyo mwamaze kugira, ni umuntu muri kumwe mu ruganda rwo kuba transformed, rwo guhinduka umugore, rwo guhinduka umugabo. Twembi iyo tukwambaye impeta cyangwa se tukadesize kubana byagezeho tukajya mu rugo, isano rya mbere umenya uyu ni umuclassmate, ni umuntu turi kumwe mu ruganda rwa transformation. Turi mu ruganda, iyo niyo sano ya mbere. Uyu muntu ni classmate, uyu muntu ni umuntu twigana. Hari abantu benshi bakunda kuvuga ngo umuntu ngo urugo ni ishuri. Abagabo bakumva abagore babigisha cyane, abagore b'ubu, abagore b'iki gihe, abagore barananiranye. You see, abagore natwe ahantu turi twavuga ko abagabo babaye bate, patati patata, abagabo bafunze umutwe, abagabo bariyemera, abagabo twese. Ariko uyu munsi nshatse ngo tuvugane iki kintu, amasano abiri akomeye tugirana twakagombye kubahana. Turenge kumva yuko umwe ariwe uvunisha mugenzi we, umwe toko wagowe. Abagore, abagabo, menya ngo jyewe nawe turi muri transformation, turi mu ruganda, turimo turahinduka. Ndimo ndiga kuba umugore, urimo uriga kuba umugabo. It's a process.
yaba kwiga wavuze, yaba kwiga wafasha makaye, yaba kwiga online, yaba kwiga muhari, yaba kwiga mbere ya saa sita cyangwa nyuma ya saa sita, yaba kwiga kuri universite iyo ariyo yose, Minervale wishura nicyo bigusaba, iryo shuri, ishuri ryawe, institution yanyu ni urugo rwanyu. Urugo ni urugo, urugo ni ishuri, urwo rugo uwo muntu mubana ni classmate wawe, kandi muri muri process ya transformation. Impamvu mvuze ibi ngibi ni iki? Nuko hari igihe ufata umugabo wawe ugashaka kumugira director cyangwa ukamugira founder w'urugo, sibyo, w'iryo shuri. Hari ukuntu iyo muri mu ishuri umunyeshuri mwigana muregera mwarimu, muregera directeur, muregera préfet, muregera hari ubuyobozi bw'ishuri, you see, tujya twibeshya ukagira ngo umugore cyangwa umugabo, cyane cyane abagore, ugashaka kwevaluwa umunyeshuri mugenzi wawe, kandi ukamwevaluwa nkaho we atarafite marge yo gukora amakosa akakantu ndagatindaho. Ni umunyeshuri mugenzi wawe, sibyo? Muri mu ruganda hamwe, turi muri transformation. Wimupointa nkaho we atarakwiye, like ugafata umugabo wawe kuvuga tari ko warukwiye kuba umeze gutya na gutya, umugabo amera gutya na gutya, nkaho ari produit fini, ikintu donc ni nko kujajinga izahabu izitwambara ku ntoki, mu ijosi, mu matwi, ugashaka kuyijajinga ikiri mu ruganda, iri muri process ya transformation. Uzayijajinge nuyisanga ku isoko, ariko niba usanze ikintu mu ruganda, nuko hakira akantu ko gukoraho kugira ngo kizasohoke mu ruganda kiri pure, kimeze neza. Impamvu rero bakunda kuvuga ngo rugo ni ishuri, njye ndongeraho kano kantu, uyu munsi ndavuga ngo ni uruganda rwa transformation. Kuba umugabo si ibintu baba umunsi umwe, ntabwo ubyuka mu gitondo, nubwo muri mairie iyo tugiye gusezerana ku murenge cyangwa se n'ahandi hantu, no muri dote umuntu wese aba yakubonye akabona uri umugeni, undi akavuga tubaye umugabo sha, reka nkubwire ngo ntabwo umuntu aba umugabo umunsi umwe, nta nubwo umugabo ari titre, n'ubuzima ni life, n'ubuzima uba ugomba gupruva umunsi ku wundi. Nkabwira n'abagabo yuko kuba umugore ntabwo ari ikintu kibyukwa umunsi uyu munsi ngo uvuge ngo uyu muntu ni umugore. Kuba ufite amabere, kuba ufite bya bindi byose mutubonana, kuba watwita ukabyara, kuba wagira gutya, kuba umugore it's a journey, ni transformation, ni urugendo, ni ishuri. Buri munsi mba ndi kwiga ikintu gituma mba umugore mwiza, buri munsi uwo mugabo aba yiga ukuntu yaba umugabo mwiza. Don't judge your classmate, sibyo, ngo ufate kuba mu ishuri ube umunyeshuri, nurangiza ube na directeur ushobora kwirukana directeur ukota, reba nawe iyo dufata abanyeshuri turebe mu ishuri, umunyeshuri akagira uburenganzira bwo gukota mugenzi we no kumuha examen, no kumwirukana igihe abishakiye, ntabwo ari byo. Turi mu ishuri twembe, umuyobozi w'ishuri ni imitima yacu ariko yicayemo Imana, niwe founder w'urugo, niwe founder, niwe muremyi wawe, sibyo, umuremyi w'umugabo wawe, umuremyi w'umugore wawe ni Imana, niyo yamuremye. Niyo mpamvu hano ku isi mbi rya Yesu dukunda kuvuga ko umuntu agizwe n'amaparti atatu mu mubiri, body. Iyo turi mu rugo kenshi tureyakutingira mu mubiri, twarangiza umubiri nawo uba washyize mu bikorwa ibivuye muri soul, mu bugingo, handi mu muntu wacu w'imbere, ushobora kuba yanduye cyangwa se atanduye, ushobora kuba azi afite utuntu azi kuri icyo kintu agiye gukora, atazi ingaruka biza kumugeraho, akaza kuba n'umwuka, umwuka ugenga uwo muntu Imana acometseho. Imana yaremye ijuru n'isi, Imana yaturemye, yarangiza ikaduha promotion. Ni promotion, kuba uriho ukabona promotion yindi yo kujya kuba umugore cyangwa kuba umugabo, ikakugirira icyizere, ikagushinga urugo. Iyo niyo Mana, niyo founder, niyo directeur, niwe muyobozi, you see. Hanyuma iri shuri turimo hamwe n'aba classmates bacu, don't judge umugabo wawe uyu munsi ngo uvuge ngo uyu muntu ntabwo ari umugabo.
ngo uyu muntu ntashoboye kuba umugabo ngo uyu muntu arananiye uyu muntu ni igiki uyu muntu kandi ikibabaje tubakompara n'abandi banyeshuri twigana n'abandi bari mu bindi bigo nyine bindi bigo duturanye bavuga ati uyu muntu ntago ari umugabo pa raporo uyu mugabo muturanye cyangwa uzi cyangwa papa wawe cyangwa abandi bagabo so umuntu yarakwiye kugereranywa nawe ku giti cye improvement yatangije agitangira yari ameze gute uyu munsi ameze gute so no judging umunyeshuri mugenzi wawe ntushake kwigira prefe ntushake kwigira animatrice bon animatrice we dawa muba ariko mu ishuri icyo ndiho ndashaka kwerekana nuko mu ishuri twese twaje gufata ubumenyi kandi turi muri process turi muri transformation turi mu ruganda icyo upfana cyambere n'umutware wawe cyangwa n'umugore wawe nuko mwese muri abanyeshuri tureke kwigirira bamwe kwigira abayobozi aba judge abantu bazi gutanga amanota abantu bazi kureba ngo wowe wakoze ibi nguhaya ya ntushoboye kuba umugore ntushoboye kuba umugabo urananiranye uragira gutya muhe amahirwe yo guprova nawe impinduka muha amahirwe yo kuba transformed nubwo wenda ushobora kuba uzi ngo ngewe niganya hari uburyo bwawe bwo kwiga hari uburyo bwawe wigamo nawe hari ubundi buryo wigamo ubuzima igihe cyose ugifite ubuzima igihe cyose ugihumeka igihe cyose uri mu rugo hari akantu wiga byanze bikunze wimujajingira mu mafuti ye wimujajingira kuri level yiwe ubona ngo se ubundi kwatiga ngo se ubwo ntashobora no kureba ama YouTube channels zigisha calm calme toi uri umunyeshuri iga ibikureba wige kuri part yawe wikwigushaka kwigisha mugenzi wawe iga umenye ngo twese turi abanyeshuri ni classmate wawe ni umunyeshuri mwigana kandi mwese mufite intego imwe twaje kwiga mugire solidarity sibyo mugirirana impuhwe apana kuba nka ba banyeshuri twiganaga baregana urumva agashaka kukurega agashaka kugukota nigihe by the way muri iri shuri twiga mu gukopera bibaho gukurebera kuri mugenzi wawe bibaho turi muri groupe turi muri travail ya bindi twakoraga mu magroupe urugo niko bimeze hari igihe biba ngombwa ko ureba side yawe kandi ibizami tubihoramo buri munsi nuko hari ikizamugomba gukora cyawe na wagakora iki kandi twese turi mu ishuri rimwe uyimureberaho ntabwo ari buri gihe cyose umureberaho ubwo akoze ibi muribuka ukuntu kera twiga hari igihe wakoperaga umuntu ugasanga ibyo waruzi urabyisha ahubwo ukoze amafuti yewe yari akoze ari gihe rero dufata ibintu twari turi kwiga ugatuvuga ati eh ugatashye saa sita z'ijoro nanjye ngiye gushaka saa sita z'ijoro urumva utangiye gukopera n'ibintu bitari byo tube abanyeshuri tube muri transformation twemere kwiga twemere kwigishwa tureke kujajinga tureke kuba abantu batanga amanota uhe mugenzi wawe amahirwe yo guhinduka ashobora kuba atarashobora kuba umugore uyu munsi ngo umugore wanjye ntago yita kubana umugore wanjye ntabwo azibi it's a long journey my dear ntago naba nka mama wawe umaze imyaka 30 mu rugo uri kunkompara na mama umaze imyaka ingahe mu rugo afite experience nawe mu myaka 5 no mu myaka nk'iyange n'uwamuha isi turimo uyu munsi mu gihe cyanjye ndatekereza ko byamufata igihe cyo kubanza kwiga ukuntu ya handlinga ubuzima bwose bwamuhuriyeho ukabona umuntu yabyaye indahekana afite ariko ngo ntabwo yita kubana it's a process wowe niba ubizi bikore akurebereho kandi niba mutabizi muha amahirwe muha igihe uyu munsi ashobora kuba atazi kugaburira abana ejo ukazabimenya hari ibintu byinshi hari amakosa menshi twagiye dukora njye maze imyaka 13 gusa twonyine ni duke ariko mbaza amafuti n'amakosa nakoze gusa umutima urambwira ati ubuzima ni ishuri ubuzima ubwabwo ni ishuri ariko urugo noneho rukaba ishuri cyane kuko noneho ntago wiga wenyine wigana n'undi muntu ushobora kukureberaho akaba yakora ikintu kibi ushobora kukujajinga akagukubita nk'ikijambo wibabara uwo muntu murigana nawe ntabwo azi kuba umugabo ntabwo arabimenya nta nubwo arabigeraho wenda ari kwigira kuri papa we cyangwa undi mugabo bakorana cyangwa undi mugabo bahuye akagira ngo wenda gutontoma nibwo bugabo you see muhi gihe
aracha iyo option cyangwa se iyo ntuze ashobora kuzabona ko idakora muri urwo rugo niyo mpamvu twiga hano niba yaratontomaga ka vibra papa wa ka vibra akabona ko yarashoboye kwifatira papa we wowe shiraho amahame yawe akugenga y'urugo rwanyu ukuba umugore ko avuga ati gire ngiye kuba umugore nshireho principles umugore mwiza merate nibyo twiga hano umugore wifitiye confidence umugore patati patata nawe yige ku ruhande ariko icyo nashatse kuvuga ngo mu bintu mupfana n'umugabo wawe ni classmate wawe ni umunyeshuri mwigana mu bintu upfana n'umugore wawe ni umunyeshuri muhamahirwe wishyiraho akadomo ngo umugore yaranani wishyiramo akadomo ngo uyu mugabo yaranani ibi ntabyo ashoboye uriya nzamufata kuri muhe igihe cyose umuntu ahumeka sohora umwuka kinjiza hari amahirwe y'impinduka nibwo buzima turiho body soul spirit ibyo byose turi mu rugendo rwo kwiga hari akantu umuntu amenya umunsi umwe akakamenya agahindura wiva mu ishuri wiva nta muntu wakwirukana umunyeshuri ngo nuko yatsinzwe yabonye esheke harandi mahirwe esheke y'umwarimu esheke y'umunyeshuri n'amakosa y'umwarimu umwarimu ni ubuzima umwarimu ni challenge tugenda duhura nazo ni wowe n'umutima wawe soul yawe ame yawe kuyongera ubumenyi kwiga gusoma kubaza kurebera ku bantu beza wikopera ku banyeshuri babi babaswa kopera ku banyeshuri batsinda cyangwa se ubona akastisi gashobora kugutsindira kandi nutsindwa wiva mu ishuri wiva mu ishuri kandi kindi ntabwo umunyeshuri mugenzi wawe mugabo mugore ntabwo ari wowe wemerewe kwirukana mugenzi wawe ibi rero twihaye iby'amadivorce nshuti zanjye guhaguruka uri umunyeshuri mugenzi wawe ukavuga ati okay ni nko kwirukana mu ishuri ugafata utuntu twawe ukagenda nta muntu wakwirukanye umuha amahirwe ongera umuhe chance ongera nawe wige ukuntu waba by the way divorce ni échec non seulement ku wagiye kuyisaba ariko no kuwayisabwe twese tuba dutsinzwe abaturanyi banyu inshuti zanyu twese tuba tumwaye reka mbabwire ngo divorce nakaga ni ikintu giteye isoni non seulement giteye isoni ariko kimwaza buri muntu wese n'uwo muziranye gye iyo duhuye waradivorcije umuvandimwe wanjye uri iki ntago nagutera amabuye ariko nanjye mba nsinzwe inshuti yawe yakumariye iki koko hari icyo wenda nari gukora kuko twese turi mu ishuri wenda nari kugukopeza ikizami hari ukuntu wakopeza umuntu ikintu twese tuba dutsinzwe iriya dufatikanye twese turi abanyeshuri urugo rwawe ni ishuri rwanjye ni ishuri wowe uri umunyeshuri hari ukuntu twajya twicara ahantu tukasobanurirana tukabwirana akantu ngewe akangaka naragakoze karakunda wowe nanjye nkavuga nti akangaka nawe kari gukunda nanjye mbwira tumenye ngo turi abantu bo gufatanya wikoma mu mashyi undi mwana ya divorcije wimubwira ngo ubugabo bwamunaniye wimubwira muha amahirwe wende ejo azaba umugabo mwiza muha amahirwe uwo mugore ejo azaba umugabo mwiza nawe abonye aho akopera abonye ibitabo byiza byo gusomeramo amashuri yose murabizi ko twebwe abanyarwanda twebwe twiyiziho kutavuga indimi nyinshi ariko ni education amashuri twizeho ntabwo wase ko umuntu ngo ntabwo azi kuvuga icyongereza cyose ngo akirangize nk'ubu hari ururimi uvuga uti se ngenzi uruhe rurimi ntabwo turi abaswa ahubwo ni imyigire twize nanjye iyo mvukira muri amerika uyu munsi mba ndi kumanura icyongereza nk'icya opera iyo ngira amahirwe yo kuvukira cyangwa se yo kwiga mu mashuri meza nanjye umunsi nkaba narize la colombia cyangwa ecole belge cyangwa andi mashuri nari kuba ndi kumanukura igifaransa cyiza n'icyongereza cyiza ariko se n'uyu munsi ndacyafite amahirwe platform zo kwigiraho icyongereza n'igifaransa birahari so ntabwo wavuga ngo isimbi ngo azururimi rumwe nk'ihene amahirwe ngewe noneho ubu ndi kwiga ndi gushakisha kamwe mu duterme niyo mpamvu wumva umuntu ashyizemo akongereza na hehe abantu ngo mwagiye muvuga ururimi rumwe mwatubabariye tukiga ko hari igihe tuzajya tushiramo ka karimi niko bimeze rero no mu rugo tugirirana ishyaka babazwa na mugenzi wawe mumubwire ngo ngwino ku isimbi rya Yesu my family my first ministry twige nzi abantu benshi bari bagiye kudivorsa bareba iyi cano ari utuntu navuze nanjye ubwanjye hari igihe nari ngiye gutsindwa ndiga so turi mu rugendo
wiciraho iteka uwo munyeshuri mwigana your classmate sibyo umugabo nkunda kukavuga kenshi navuga ni umunyeshuri twigana he's my classmate ariko nuko muha mahirwe nkavuga na kakanushere ubanze kuna ari kugakora ntibibuza emotion kurakara ari gihurakara ari gihe umvurushye ariko ari kwiga hari umunsi azagira yewe na Herve turabagabo baguhamya yuko iyo umuntu yigishijwe afata hari amafuti twakoreshejwe no kutamenya kandi ibyo bintu no kutamenya no kudasobanukirwa no kutabishobora it's a process kumenya ikintu it's a process kuba muri environment ishira mu bikorwa bya bintu it's a process no kugira character twese ntabwo twabonye amahirwe yo kurerwa mu miforma ngo turerwe umugore ameza ate guhera mu bwana umugabo ameza ate bakurere gutyo twagiye tugira utuntu twinshi dutuma tugira so duhana amahirwe uwo munyeshuri mwigana umuha amahirwe yo guhinduka wimucira witeka wimwirukana mu ishuri wimwambura ubuzima wikumva ko byanze just relax ni classmate wawe ni umukolege mwigana ni mugenzi wawe ariga niba wowe wumva iryo ako kantu gashoboye mwigishe kumwigisha wenda hari giye munyeshuri apinga munyeshuri mugenzi we bikore akurebereho kora ibintu byiza wenda byanze bikunze azakureberaho ikindi kintu umupfana cyanyuma cyakabiri ngiye kuvuga gikomeye uru ubuzima n'urugendo ubuzima ubundi ni ishuri urugo rukabishuri cyane ariko ubuzima bwacu turi mu rugendo it's a journey sorry sogokuruza wawe uramuzi wenda harabagiriwamo ayo mahirwe bagifite basogokuruza babo ariko abantu ngewe ndimo n'umugabo wanje nta sogokuru tugira nta sogokuruza tugira none nakaga nta na data tugira nta na papa tugira ubuzima ni urugendo gute nuko umuntu abaho akageza igihe akazapfa you see n'urugendo rugana mu bundi buzima buzima you see turi kuva ku buzima buzima turi mu buzima uyu munsi buzima ariko turi kugana mu bundi buzima buzima ku bantu bakiriye Yesu Kristo rero nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwabo abo bo turabagenzi bajya mu ijuru niba umugabo wawe cyangwa umugore wawe yakwemera hejuru yo kuba mu classmate wawe mukabana noneho mukagira n'urugendo mujyanyamo ikindi kintu dupfana gikomeye nuko ari musaza wanjye muri Kristo Yesu icyo kintu cyaramfashije cyane muri uru rugendo rw'urugo niyo mpamvu nifuje kubabwira aka kantu mu bintu dupfana turi abanyeshuri iyo utangiye kukurakara ngo umuntu ankorera ibiki bigenda bite numva agatima kambwira ngo aracyari kwiga nanjye ndacyari kwiga hari amafuti nkiri gukora kandi nawe hari amafuti akiri gukora wikwigira umutagatifu ngo uvuge ngo bahora bankorera amafuti nawe uri umunyamafuti kuko twese turi abanyeshuri hari igihe mwarimu azana isomo rishyashya ry'ubuzima abanyeshuri twese tugakanura gutya akaza equation kwembi turi mu ishuri wikwigira bamenya kuko ntago uri mwarimu wowe na uri umunyeshuri mugenzi wanjye hari aho utsindwa hari naho watsindwa classmate icya kabiri nuko ari umugenzi ujya mu ijuru nkaba nakwinginga wowe unyumva utariyandikisha muri uru rugendo ngo ujye mu rugendo rujya mu ijuru ko twese byanze bikunze turi mu rugendo ariko bamwe bari kujya mu ijuru abandi bari kujya mu nzira yo kurimbuka kubera ko wenda nta passport ufite cyangwa se passport ufite itewemo kashe yo kuzajya kwa Satani abo ngabo ni abantu batakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza bemere Imana data Imana Yesu Kristo n'umwuka wera bemere ko Imana yadupfiriye ku musaraba Yesu akamanuka akadupfira ku musaraba kugira religion kugira soul yawe byanze bikunze shuti yanjye imyaka waba ufite yose tuzapfa means ubuzima buri muri mu rugendo ahubwo wa muntu mubana hejuru yo kuba umugabo wawe twahinduye wenda ngo agiye kuba umu classmate no munyeshuri turi kwigana turi muri process ya transformation twembe duhana amahirwe hejuru y'ibyo turabagenzi twembe bajya mu ijuru tutazi iminsi tuzamara ku isi tutazi ngo tuzabaho igihe kingana gutya na gutya ariko nanone dufite devoir yo kubigiramo uruhare mu byo turya no mu byo twatura no mu byo tuvuga niyo twamara myinshi nubwo twarya neza nubwo twazabaho neza tukirinda ma stress ariko ntago tuzarenza wenda imyaka 120 iyo ni ikintu icyaha cyazanye n'ubundi
turi abantu bikuye amahirwe yo kubaho iteka ryose kuba abantu badapfa ariko Yesu yaje mu buzima bwacu kugira ngo aduhe kaka etiquette ko kugira ngo dufate visa yo kubaho ubuzima buhoraho kuba abadapfa umugabo wawe n'umugore wawe rero muri kumwe muraba brothers akunga ko rwose nakantu karyoshye ngiyewe kajya kamfasha mu rugo nkamenya ngo Sheri nubwo uri umugabo wanje ukaba umugore wawe akaba utuntu dupfa kuko abanyeshuri nyine murabiza abanyeshuri bagira utuntu bapfa twenshi ariko turi nabagenzi bajya mu ijuru remember je suis ta sœur uri brother wanje ndi sister wawe muri Kristo Yesu harahandi hantu amasano yacu ahindagurikira kurumva iyo tukira abanyeshuri arigiye ambira ati remember ndi umutware urumva nange nkabona ndi umufasha nange nka reclaim rights zanje nange ya izantambara zose zijya zaka iyo turi mu ishuri ariko mujye mwibuka yuko nanone turabagenzi bajya mu ijuru nitugera mu bintu by'umwuka umfashe kugira ngo nange muri uru rugendo nzagere mu ijuru amahoro reka nkubwire ngo iki kintu kizagufasha cyane nurakara ishuri nurivamo igihe usinziriye igihe mu gitondo byutse remember ubaze musaza wawe mu mwuka umwitegereze uvuge uti aharaho ntituri kwibagirwa kwiri ishuri iyi transformation anytime shobora kwamburwa amahirwe cyangwa se kuva muri uyu mubiri tubyite ntitunavuge ko kubaho ari ikintu cya big deal sibyo kuko byanze bikunze tuzapfa hari n'igihe abantu bakuru njya mbareba abakecuru akavuga ati mwana wa wansabiye nkaruhuka oh mama hari igihe biba ngombwa ko gupfa ari option nziza iryoshye so kumukristo wese w'ukuri ni inyungu gupfa you see rero tuzapfa mu gupfa turi abagenzi turi mu ruganda ariko kandi turi n'abagenzi bajya mu ijuru abagenzi bari kumwe muri urwo rugendo bitana abavandimwe turi abavandimwe twese muri Kristo Yesu twavukiye mu bise by'amaraso ya Kristo ku musaraba ari kudupfira hahandi yamanutse mu mva twaramanukanye turangije turazukana aratuzura bibiri ravuga ngo twicaranye na Kristo iburyo bwase hari ahantu twicaza ahantu hejuru twicaye umugabo wawe reka kumwikorera cyane udufuti two mu ishuri tujye dufunga amakayi rimwe na rimwe twongere twibuke ko turi mu rugendo mubabarire mwifurize ibyiza ongere umwempate wongere usenge wongere mujye mu materaniro yera hejuru ibyo mureba mu rugo mushyiremo na fellowship y'abana b'Imana mukorane iteraniro umenye ngo ni umusaza wawe muri Kristo mu ijuru nta bugore n'ubugabo buzabaye mu ijuru tuzaba nk'abavandimwe kandi n'uyu munsi abantu bakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwabo turi abavandimwe ari wowe uri kundeba uri umuvandimwe muri Kristo ari njyewe ndi umuvandimwe wawe muri Kristo noneho ibaza umugabo wawe ibaza umugore wawe mubana ijoro n'amanywa igitangaje njya mbibwira abana banjye n'abana banjye igihe kiragira nkabwira nti rero hatugeze imbere y'Imana turareshya ndi mama hari inshingano za mama hari ibyo dukora hari ibyo tudashobora it's a process kuba mama nabyo ntago byoroshye ariko hari ahantu turi abavandimwe muri Kristo Yesu ni brother wacu muri Kristo niwe watwinjije muri uru rugo aratwadopta mu bana b'Imana hanyuma aduha no kuba abavandimwe be ntago akitwita abagaragu ahubwo turi abavandimwe turi inshuti za Kristo n'umwana wanjye arabizi ko mu masano dufitanye ndi mama ariko iyo tuzamutse gatoye turi abavandimwe nambwira inshuti yanjye niba kandi ushaka ko tuba abavandimwe akira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe Lucky Blessa Ebeneza Shama n'abavandimwe banjye bane igihe cyo kumva mu nda kuba mama nitugera imbere y'Imana tuzaba turi abavandimwe twese iyo tugeze mu isi y'umwuka turi abavandimwe can you contribute ku rugendo rwanjye rujya mu ijuru ushobora kunyorohereza ushobora kukorohereza ushobora kugira ikintu ngufasha nitugira iyo spirit urugo ruzatworohera tuzaba abanyeshuri tworoherane tuzaba abavandimwe niturangiza ntumwifurize gupfa ibaza apfiriye mu byaha
numwifurize ngo aragapfa arakagira nimutandukana izo divorce uri gushaka ese nugenda akaba wenyine bizamworohera kuba umugenzi ujya mu ijuru. Remember he's your brother, remember he's your sister. You see uwo muntu kugiye kumuha satani kumujugunye kumuvuye iruhande ese gukiranuka azakenera sex azakenera kubaho iyo nzigo uwo muntu ntumuhaye satani umukolege wawe mwigana koko ko tugeze mu yindi ntuze kuba umuvandimwe muri Kristo azashobora gukizwa ari wenyine azashobora gukizwa afite abana batafite papa abana ni bamaza ngo papa abana ni bamaza ngo mama uwo muntu hari contribution mu isi y'umwuka uri kumufasha mu rugendo ese napfira mu byaha bizagushimisha mubera umwinginzi ni sister wawe ni umuvandimwe wawe ni brother wawe nko kugira passion y'abavandimwe muvukana mu maraso kuvuga atari kuriya muhungu mana ugasenga mana ahindura abasaza banje hindura abakuru banje hindura barumuna banje gira na passion yo gusengera umugabo wawe wimufata nk'umwana wundi he's your brother wimufata nk'umwana wundi aho baba baraturutse iyo ngiyo iyo mico y'iwabo ariko bari abantu babaye bate aba bantu twirirwa dutuka dusomera ni abavandimwe bacu muri Kristo Yesu so iyo amasano abiri nuyamenya mu buzima azagufasha kuba mu rugo utuje calme toi calm down uri umunyeshuri ufite amakosa nawe afite amakosa kandi hari marge y'uko umunsi uko bwije nuko bukeye umuntu yahinduka secondly turabagenzi bajya mu ijuru muri uru rugendo ntago rworoshye ndabakangurira gusoma agatabo k'umugenzi cyangwa kureba iyo filme zirahari kuri YouTube urugendo rw'umukristo urugendo rw'umukristo bakita agatabo k'umugenzi mu gifaransa karimo mu cyongereza karimo usome Strago na Strakar umukristo mu rugendo acamo uwo musaza wawe mu bana azicamo uwo mushiki wawe mu bana azicamo so mufashe tworoherezanye amabuye ni menshi mu rugendo isayo gahinda gasaze ni nyinshi hari igihe duko ngiye kubabwira agatabo k'umugenzi ariko mugasome mugashakishe urebe struggle uri gucamo ni nazo musaza wawe ari gucamo so numenya ayo masano uzashyira hasi ibirenge wige ku isimbi rya Yesu ugaburire solo yawe nurangiza usenge usome bibiliya ugaburira ubugingo bwawe dufatanye niturangiza tuzagere ku marembo y'ijoro uvuga uti mana wa mu classmate wanje nguyo mana wa mu colleague wa mu brother wanje unezezwe nuko uzisanga mu ijoro muri kumwe hari igihe tugira ubugome n'inzigo kubera gahinda abacu baduteje ukumva nafe nagende nagire gutya ukumva iyo ni mvugo ya gahinda ariko mwifurize kujya mu ijoro niyo gift waho umuntu ukunda niyo gift waho umuntu winjiyemo wakwinjiyemo mwabyaranye mwinjiranye mu buzima mwarebanye mwambaye ubusa mwabererebanye mwishimye murebana murakaye gift wa mwifuriza nuko nyuma y'ubuzima nyuma yo gupfa nyuma yo kwambara uyu mubiri tukajya mumva azajye basimwe ijuru kurimbuka birabishye kwa satani gushya imyaka igihumbi ibihumbi milere na milere ntukabyifurize niyo yaba ari umwanzi wawe n'umwanzi n'uwanyanga n'uwangira gute ndamwifuriza kuzajya mu ijuru it's a process ubuzima n'ishuri wasanga uyu munsi ugeze kuri chapitre yo kunyanga ariko wende ejo uzahankunda we never know kandi wenda imana igukize iyo nzigo icyama ukazihana tugiye gupfa cyangwa se n'ubu wihane wakire Yesu Kristo ubuzima bworohe urugendo rworohe kuko iyo ufite inzigo urugendo ruraremera ubu wikoreye cya gitwaro umuze kureba ku gatabo k'umugenzi agenda yikoreye ibintu biremereye biriya bintu ni ibyaha kugeza umunsi yabituye ku musaraba kugeza umunsi tuzambuka ya nyanja arangirizaho yambuka ajya hakurya sibyo tukaririmba ya ndirimbo zabera tukagira ahantu tutazababara ko tuzaba twavuye mu ishuri ryaba iry'urugo ryaba iry'ubuzima twagiye mu ijuru wifurize icyo kintu mugenzi wawe ishuri rizakorohera uru rugendo byaha n'imitwaro yose tuyiture ku musaraba tujye twihana inzangano twihane kutubahiriza inshingano zacu twihane buri munsi ijoro n'amanywa tugende dufatikanya mu rugendo murakoze cyane sister brother muri Kristo Yesu ciao.